koperative Kurimaro yatangiye mu 2013 igizwe n'abahinzi 667. Yatangiye intego yayo inkuru ni uguhinga umuceri mu gishanga cya Rurambi, hanyuma umuceri ikawukusanya ikawugeza ku ruganda rutugurira umuceri. Duhugura abahinzi tubaha inyongeramusaruro harimo amafumbire, imbuto n'ibindi bituma umusaruro wiyongera n'imiti ikoreshwa mu buhinzi. Noneho ariko proje irangije, birumvikana hari n'abantu bakoraga amafaranga mu gihe igishanga cyatunganywaga, babona amafaranga yo kubaka amazu, kugura amamoto, kurihira abana amashuri, ubwisungane mu kwivuza n'ibindi. Umushinga wa PADAB ukora kino gishanga hari byinshi byagize aha ngaha kubera uwo mushinga.